rero twita cyane rero reka mitemera muri equipe ya Manchester United nubundi reka nkubwire ko yamaze gusohora imyenda zakoresha muri season zitaha 2024-2025 yangwa nabagejeje ukuntu bazakora icyo bita pre-season cyangwa se bitegura season itaha ya 2024-2025 equipe rero ifite abana batatu rwose ameze neza cyane nibo barimo baragenderaho muri iminsi baravuga bataba ngaba ntibakurwaho nabo rero bifatishijeje mu kugaragaza iyo myenda bakaba ikoresheje rero bifashishije ukuntu bigeze guserebura batsinda ibitego hanyuma bakagenda bagaserebura bica ahantu hamwe ko ari batatu rero iyo foto niyo bakoresheje utabana nabahe bamwita copy mino Boateng hakazo bita Leandro Garnacho hakazo bita Las Musinta Wojinande ni copy mino w'imyaka 19 hakaza Leandro Garnacho maka 20 hakazana Las Musinta Wojinande w'imyaka 21 iyo foto rero bakoresheje ngira ngo mwagiye muyibona neza cyane kabisa akaba ari yo bakoresheje bari kugaragaza ko rwose bambaye imyenda mishya cyangwa se bazanye imyenda mishya nkuko amakipe nka Arsenal ndetse n'andi makipe yagiye ayigaragaza rero uwo bita Garnacho yateretsemo igitego ubwo batsindaga ibitego bitatu ku busa muri championnat bikaza kurangira uwo bita Kobe Mino Boateng na Las Musinta Wojinande bagiye bakicara rwose ahantu hamwe bagaserebura icyo gitego rero iyo foto niyo bakoresheje neza cyane bareditinga itabaterekamo iyo myenda bari kwamaza ko bazanye imyenda mishya akaba ruko ganda zimeze abo bana bose kari batatu rero ngo ntago bagomba gukorwaho icyo gihe bari bafatanye ku rutugu bicaye ahantu hamwe buri wese afashe undi ku rutugu ubona ko byari ibintu byiza cyane kabisa ni foto ibereye ijisho ni na equipe ya Manchester United yahise ihitamo gukoresha akaba ruko ganda zimeze iyo foto rero bakabana isohoye rwose kuri wa mbere abo bana bambaye ama jezi neza cyane kabisa yabo bita Mino ndetse no bita Garnacho tutibagiye nizi wo bita Las Musinta Wojinande abo basore batatu rero ngo nibo batatu bo muri squad ingana n'abakinnyi 30 bose bo muri equipe ya Manchester United abo basore batatu ntabwo ngo bakorwa muri equipe ya Manchester United na muntu numwe bagwirahira kubakoraho wenda abandi wapfa kubakuraho nubwo nabatarijana kwijana ariko aba batatu bo ngo ntabwo bakorwaho n'andwo bagurishwa akaba ruko gahunda zimeze rero ino jezi ya Manchester United ni mureba neza cyane murasanga rwose kugatuza cyangwa simbere bafitemo iyo bita Snap Dragon ni umutera nkunga mushya kabisa umusponsor ukomeye cyane niwe umusponsor mushya w'ikipe ya Manchester United bazajya bakina bamwambaye neza cyane akaba ruko ngo ko gahunda zimeze akaba je rero yerimina uwarusanzweho bita Team Viewers niwe warusanzwe neza cyane baratubwira ko rero uyu Umunyamerika w'umusponsor mushya akabitwa Snap Dragon ni ugiye kuza rero akaba azashoramo miliyoni 60 z'amapondi muri equipe ya Manchester United agahita higika rwose wari umudage kabisa wo ni Team Viewer niyo rwose bari bafite kuri equipe ya Manchester United rero bita Scott McTominay na Francis wo bita Lisandro Martinez wo bita Marcus Brandon Rashford nabo rwose ngo bagomba kwerekana akaba ruko gahunda zimeze niyo myenda rero bamaze kuba berekana neza cyane bakaba navuga ko rwose igiciro ari 80 by'amapondi kugira ngo bagure iyo jezi ya Manchester United ubona ko ari uko ngo ko gahunda zifashe rero Manchester United ikaba yamaze kumimina hanze rwose imyenda izaba yambara umwaka utaha w'imikino akaba rero ari uko ngo ko gahunda zifashe hanyuma rero andi makuru ari kugenda vugwa n'uwo bita Dani Ashoff nawe mita mwinjiramo neza cyane ese operation Dani Ashoff imeze ite nkubwire ko ikipe ya Manchester United rwose yamaze kubirangiza igiro hagati yayo n'ikipe ya Newcastle United uwo bita Dani Ashoff nka sporting director mushya kugira ngo azi abafashe kubaka equipe bari kumwe na Ineos rwose barashaka kubaka equipe ya Manchester United ku rwego rwiza kandi rushimishije uti rero gahunda zimeze zite Red Devils amashitana tukura rwose bamaze kuba bicengera muri The Mark Peace nkuko bakunze kwita The Newcastle baganira rero kugira ngo bareke babona uno mutaramo ni sporting director ukomeye cyane niyo mpamvu giye kumugarukaho nkuko rero ikinyamakuru The Athletic kibivuga baratubwira ko deal rwose isa nkaho yarangiye neza cyane ngo rwose nyuma yuko amazi igihe kinini bayirukaho neza cyane bikarangira bidakunze ariko uyu munsi bisa naho byarangiye umugabo w'imyaka 53 baravuga bati rwose biteguye kumuzana muri equipe ya Manchester United ndetse nawe agatatangira akazi hariya Ode Trafford yitwara neza ati kuza kwe bizahita bituma Saga yari muri equipe ya Manchester United uwo bita Sajima Cliff yibaza ukuntu equipe ya Manchester United agiye kuyubaka bisa naho rero bimugabanyirije akazi ndetse bishyizweho iherezo The Athletic bakomeza bavuga bati guhera mu kwezi kwa kane rwose uwo bita Dani Ashoff bagiye bashaka kumuzana ariko bikagenda byanga ariko birasa naho byamaze kuba abirangira equipe ya Manchester United butuvugana ngo yizeye ko neza rwose icyo bita Lego Fees cyangwa se mu buryo bw'amategeko ibintu birashyirwaho akadomo hanyuma umutara makaza muri equipe ya Manchester United hanyuma rero birazwi neza ko equipe ya Manchester United ndetse no bita Dani Ashoff mu minsi ishize rwose bagiye bamwirukaho ni miliyoni 20 z'amapondi bagomba gutanga muri equipe ya Newcastle United cyangwa se The Mark Peace hanyuma Dani Ashoff akaza muri equipe ya Manchester United agati afasha neza cyane rwose akajya rukirita abakinnyi hatari ubwo ino nkuru rwose nuko gahunda zimeze hanyuma hano baratubwira ko uyu sporting director yafashije equipe y'igihugu y'Abongereza muri 2013 kugeza 2018
mbere yuko aza rwose aza muri equipe ya Brighton and Hove Albion akayibera technical director muri periode rwose equipe ya Brighton and Hove Albion yari meze neza ngirango murabyuka ko nagiye mbabwira ko uyu mugabo niwe wazamuye ba Phil Foden Walter babuka yosaka bakina muri equipe y'igihugu y'Abongereza icyo gihe rero yabikoze hagati ya 2013 na 2018 hanyuma uyu mugabo aza muri equipe ya Brighton and Hove Albion iyi Brighton yaryanaga neza cyane kabisa na we niwe wayifashije kuzamura neza cyane impano ziremere cyane akaba yitwa Danny Ashraf rero baratubwira ko rwose nyuma yuko avuye aho ngaho yasaza muri equipe ya Newcastle United rwose mu burengerazuba hariya mu Bwongereza 2022 aza muri equipe ya Newcastle United na rwose yifasha kubaka equipe bikomeye cyane nka Sporting Director kuko ayibaye mu myaka igera kuri 2 birumvikana 2023 na 2024 rero yafashije kugura abakinnyi batandukanye nibwo mwabonye equipe ya Newcastle yongera gusubira ku gasongero ikagura abakinnyi bakomeye cyane kabisa murabizi ko ejo bundi yari yarakinnye imikino ya UEFA Champions League aho yari yabaye iya kane ikazi nyuma y'ikipe ya Manchester City Arsenal ndetse n'ikipe ya Manchester United lelo uyu mutaramu rwose afite makaboko karemere cyane rero bakatubwira ko technical director mushya w'ikipe ya Manchester United uwo bita Jason Wilcox uyu ngo rwose agomba kuza muri ikipe ikomeye cyane y'ibigwi ifite ibikombe 20 akaba ari uko ganda zimeze hanyuma rero mu kwezi kwa kane nibwo batangaje ko bifuza go bita Danny Ashraf ntibyakunda ariko agomba guhitaza neza cyane bakanatubwira ko rwose uyu ngo uri muri ikipe ya Manchester City uwo bita Omar Beladam na agomba kuza rwose muri uku kwezi agatangirana na ikipe ya Manchester United birumvikana baragira ngo batangirane na saison akaba ari uko ganda zimeze rero muri ikipe ya Manchester United andi makuru meza arimo muri ikipe ya Manchester United ngo bita Erik ten Hag agomba kuhaguma nk'umutoza kabisa muri ikipe ya mashitani atukura ibyuko hari hari bihuwa byinshi bivuga ko rwose no mutoza uwo muhorandi agomba gusohoka muri ikipe ya Manchester United ibyo ngo byamaze kuba bishyirwaho akadomo uwo bita Erik ten Hag rwose agomba kuhaguma akaba ari nibigano rwose ngo biri kugenda biganiriza rwose hagati ya Erik ten Hag ndetse na basa Jimmy Ratcliffe cyangwa se abayobozi ba Manchester United no mugabo w'imyaka 54 rero agata yongera amasezerano kabisa dore ko ayo yari afite agomba kurangira muri sezi igiye kuza bivuze ngo ku masezerano yari afite asigaranyeho sezi imwe hanyuma agahita atagaciro bivuze ngo rero bashaka kumwongerera amasezerano hanyuma rero nyuma y'ibyo ngibyo nyuma ya Jason Wilcox technical director nyuma ya Danny Ashworth sporting director nyuma rwose yo bita Omar Belada nawe rwose ari neza cyane ci CEO ndetse n'uyu mutaramu bita Erik ten Hag baratubwira ko rwose equipe ya Manchester United na igomba kuzana technical staff bagomba gufasha uwo bita Erik ten Hag utabona ibande rero bagomba kuza bakamufasha neza cyane rwose ari muri board rero abo bagabo haraza uwo bimutoza mushya akaba yitwa nde bamwita Lene Hake uyu nguye yatozaga ikipe ya Go Ahead Eagles no umutoza uremere cyane w'imyaka 52 agomba kuza muri equipe ya Manchester United agafasha uwo bita Erik ten Hag bagafatanya dore ko bose ari n'abahorandi hanyuma umutoza wa kabiri uwo nta wundi akaba yitwa Ludvan Nesroy muramuzi neza cyane uyu nguye yakinye equipe ya Manchester United afite imyaka 48 akaba rero ashaka kugaruka muri equipe ya Manchester United ari backroom staff cyangwa se ari mara backing muri staff ibintu bimeze neza cyane muri equipe ya Manchester United rero ngo nawe arashaka kuza kabisa afasha uwo bita Erik ten Hag akaba ari ngo ko gahunda azifashe hanyuma rero uwo bita Jimmy Ratcliffe nagiye kinini giciyemo avuza amategeko atanu bagomba kugenderaho kugira ngo barokirite abakinnyi muri equipe ya Manchester United ayo mategeko atanu rero niyo mpamvu ngira ngo mbanze nyakwibutse neza hanyuma mite mbihuza n'abo bayobozi bashya ubundi duhite dufunika neza cyane topic yacu yo kuri uyu munsi uti rero bimeze gute itegeko rya mbere ryo bita Jimmy Ratcliffe uyu ngo rwose aravuga ati age limit of 25 for new signings ati rwose nta mukinnyi ugomba kuza muri equipe ya Manchester United arengeje imyaka 25 niko itegeko rya mbere rivuga itegeko rya kabiri no galacticos no kuvuga ngo ni babakinnyi bamazina baza ati muri mere equipe ya Manchester United nago ibyo ngibyo bikunda ngira ngo mwagiye mubibona ko equipe ya Manchester United mu myaka yashize yagizana abakinnyi bamazina ntibanayihire cyane rwose mwagiye mubona iza no bita Paul na Bill Pogba yazanye uwo bita Zlatan Ibrahimovic yazanye uwo bita Romelu Lukaku na Mbappé yazanye uwo bita Edson Cavani El Matador aba basore bose bagiye baza ariko equipe ya Manchester United nabwo yigeze yitwara neza cyane nkuko yabyifuzaga rero uwo bita rwose kavukire akabitwa Jimmy Ratcliffe aravuga ati no galacticos babakinnyi b'izina biremere cyane ntabwo bagomba kuza muri equipe ya Manchester United hanyuma itegeko rya gatatu riravuga ati style of play to be set by technical director Jason Wilcox ati uburyo bw'imikinire bugomba gushyirwaho na technical director uwo bita Jason Wilcox n'ugomba kugena uburyo bw'imikinire bakagena uko bazajya bakina usibye ko rinategeko rwose mbona ibintu bikomeye cyane agomba kujya agira inama uwo bita Erik ten Hag aho ngaho hazajya habamo ibintu byo kuganira bikomeye cyane itegeko rya kane manager to be asked what position he wants to sign not what player ati rwose umutoza agomba kubazwa imyanya yumva yifuza gusinyishaho ntabwo agomba kubazwa abakinnyi ntabwo ari abakinnyi ku kantu mukumve neza iri tegeko rikunda gucanga abantu umutoza agomba kubazwa imyanya yumva akeneye
akeneye habakinye ntabwo azajya avuga abakinye akeneye wenda azajya avuga ati nkeneye umukinyu kina kuri kabiri nkeneye umukinyu kina muri defense nkeneye umukinyu wenda nkumbu w'umwataka nkeneye ukina gato mu kibuga ntabwo azajya avuga umukinyu wenda ngavuga ngo nkeneye Anthony Martial cyangwa se Anthony uyu Anthony Mateus reka nuko ngo ko bimeze n'iryo tegeko rya kane hanyuma itegeko rya gatanu rwose ryo bita Sergio Matcliff utigahunda rimeze gute Ineos to send the list of 3 signings per position for manager to choose from ati rwose Ineos nka company rwose yashinzwe ibijyanye na Sporting alam le equipe ya Manchester United bazajya bohereza abakinnyi kuri uwo mwanya rwose umutoza yasabyeho hanyuma umutoza nawe akora amahitamo wenda abakinnyi batatu kuri buri mwanya tuvuge umutoza yavuze ati nkeneye umukinnyi ukina kuri kabiri hanyuma Ineos igenda ishaka abakinnyi batatu kuri uwo mwanya bakina kuri kabiri hanyuma baze bamumwereke ahita hitamo umukinnyi agomba kozana nuko gahunda zubakitse muri equipe ya Manchester United akaba ruko gahunda zimeze rero mu kubihuza gutya ayo mategeko yose kara 5 muri equipe ya Manchester United dobita Sergio Matcliff yashyizeho icyambere mbere na mbere umukinnyi utari mukuru cyane afite icyo bita reselling value no kuvanga ashobora kuza bikagenda nabi ukaba wakongera ukamugurisha muri kubibona ko bita Matisse Delight muri equipe ya Bayern Munich yaje ntiyafite ngamo barashaka kumugurisha Manchester United irimo iragenda imwifuza ibyo ngivyo rero nabyo niko gahunda ziba zimeze rero equipe ya Manchester United nuko gahunda zimeze ayo mategeko yose kara 5 ngira ngo nyanyuzemo neza nyasobanura rero nyuma iko equipe ya Manchester United ibonye Sporting Director Danny Ashworth ikabona Technical Director Jason Wilcox ikabona CEO Omar Berada wabikoze muri equipe ya Manchester City ba Jason Wilcox baturutse muri equipe ya Southampton Southampton murayizi rwose ne wagiye afasha abakinnyi bagiye batandukanye hanyuma rero ikabonye na Danny Ashworth wagiye abikora muri equipe ya Bongereza yabikoze muri Newcastle yabikoze muri Brighton babonye rwose navuga ko babonye board nziza bakaba bagiye kuzana umwungiriza ko bita Erik ten Hag obita heke akazana n'uwo bita rwose Rudi van Nistelrooy birumvikana ko rwose board irabitanangiye mu buryo bwiza bwo kubaka equipe uhera rwose muri board ibyo nibyo bintu bya mbere equipe ya Manchester United yari yarabuze ngira ngo murabyibuka ko mu minsi yashize uwo bita Richard Arnold ndetse no bita rwose John Mantaf bagiye bakora transferi ariko nago zigeze zikirimisha abafana b'equipe ya Manchester United niyo mpamvu rero bagiye gukora muri iyi diro akaba ari kongo kwa gahunda zimeze rwose muri equipe ya Manchester United amashitani atukura ese wowe ufana iyi equipe reka tubitegeze turebe ubwo nimba bamaze gukora ibijyanye na board baratabinjira noneho mu bijyanye rwose no kurokirita abakinnyi mukanya ndaza nkumiminamo aho bita Gerard Brantwett ibyo bigeze gusa barasa naho rwose bagiye kubivamo kubera ko equipe ya Everton igukomeza kubacu bwatsi bwinshi cyane indi diro ya kabiri ndakugezaho niyo bita Matisse Delight umusore ukomeye cyane rwose mu defense rukini equipe ya Bayern Munich ari mu gihugu cy'Ubudage bamukuye muri equipe ya Juventus Dortmund ntabwo akibona umwanya wo gukinamo nyuma yuko bita Kim Min-jae ahari neza cyane ndetse no bita Eric Jeremy Edgar bakuye rwose muri equipe ya Tottenham Hotspur rero yabuze umwanya niyo mpamvu equipe ya Manchester United yari kugenda imwifuza nyuma yuko bifuje wo bita Jean-Claude Dibo bikarangira byanze kubera ko equipe ya Nice itari guhahira rwose cyangwa se itari kugurana abakinnyi muri equipe ya Manchester United kubera ko bahuriye ku mukire umwe ibyo byose rero wabishyira hamwe ukabona ko equipe ya Manchester United iri kwibaka abafana ba Manchester United mbaye kizere equipe ya Manchester United iri kwibaka nkuko uwo bita Sergio Matcliff yabivuze ati kuva sa Alex Ferguson ndetse no bita David Gilly yabagenda equipe ya Manchester United yashoye amafaranga arenga biliyoni imwe ku isoko ariko ugiye kureba ubu ngubu usanga nta mukinnyi n'umwe bafite ufite byibuze agaciro kagera muri miliyoni ijana hanyuma rero akomeza agira ati equipe ya Real Madrid yo yarekuye byibuze miliyoni 200 ikaba ifite byibuze abakinnyi bagera muri 6 cyangwa se 7 bafite agaciro ka miliyoni 100 ibyo bintu byose rwose tujye kubikemura niko uwo bita Sergio Matcliff yagiye avuga atari ko bizatutwara byibuza sezo ebyiri cyangwa se eshatu kugira ngo tube dukemuye izo gahunda zose akaba ari ko nkuko yagiye atangaza kandi urabona ko rwose ari kubitangira neza cyane akaba ari ko gahunda zimeze Danny Ashworth mambo VP abafana b'equipe ya Manchester United nabe nizere ko muri kwenjenga rwose jezi nshyashya zimeze neza cyane kabisa na kintu na kimwe nabashinja ngo reka tutegereze sezo igiye kuza sezo izaba imeze neza cyane kabisa abafana ba Manchester United bategerezanyije abansiko bibutse ko ari namwe muzatangira mufungura shampiyona tariki 16 z'ukwezi kwa munani mukina n'ikipe ya Fulham muzamuri mu rugo hanyuma tariki 24 mukine na Brighton muri away hanyuma rero tariki 31 mukine na Liverpool muri mu rugo izo nizo match rwo za mbere muzakina muri shampiyona y'icyo cya mbere mu gihugu cyo Bwongereza rero iyo ni break ak umuntu dakana subscribe afite iki kibazo hano kuraho subscribe ukoreshe ya like na comment tujye tubana neza breaking hano nje niyo nabanjamye mitambyuka ubundi nkata nkumiminamo breaking news rero ubwo rero Danny Ashworth akaba yahageze neza cyane nta kibazo na kimwe afite ubwo rero mukanda aho ngaho nanjye nibyo bintera imbaraga zo gukomeza kubategurira ibyiza ubudacogora ibyo nibyo birampa imbaraga zo kuvuga ngo ese kuryamye breaking news kabije urabyuka uyikore.